Terima kasih.
뭐라냐? 알았냐? 아이고, 그냥 치니까 봐봐. 뭐 말하냐? 그만 좀 겨우 치고 하고. 뭐 말하냐? 세게. 엄마 싸우고 포카가 안 와. 세게. 포카가 안 와. 왜? 그래, 놓자. 아이고. 왕님이 나보다 좋아. 내가 좀 버려보고 싶어. 내 엄마 안 가시는 거 진짜 해야 돼. 내가 다 뒤집어야 돼. Oh!
Tchau!
muri zaburi ijana cumi na gatatu duhere ku murongo wa mbere dusome amagambo make ya kuko ubutumwa twahawe ni bwinshi ntabwo bushobora kurangira. Ijambo ry'Imana ni iryacu. Katusome haravuga ngo mwabagaragu b'Uwiteka mwe nimwishime izina ry'Uwiteka. Izina ry'Uwiteka rihimbazwe uhereye none ukageza iteka ryose. Uhereye aho izuba rirasira ukageza aho rirengera, izina ry'Uwiteka rikwiye gushimwa. Mbese si byo koko? Turashima Uwiteka watubashije. Turamushima, turamusingiza. None hari igihe cyo kuza abavandimwe bakishima. Murambwira abantu bigeni guhura iyo umuntu aje urishima, ariko bujya gutandukana biragora. Ariko rero ku bakunda Imana, ku bana b'Imana nkamwe, tuzahora hamwe muri Yesu. Dukomeze dushime Uwiteka, dukomeze dusabira, kandi mu kuri twabazaniye intashyo. Umugabo wanjye wajirite yaradutumye gutuba zitarabanza cyane. Yaravuze ati yabaye byashoboka nkahora nibereye kurureba, kuko kugera ku rurembo kugera hahandi uririmba ukumvira umusengero. Mu by'ukuri mu Burayi natanga nk'urugero, ninjira mu rusengero bwa mbere Mariya azanze ku maso. Uyu mwuka mufite, ubushyuhe mufite, kumva muri imbere y'Imana ukabigaragaza mu Burayi ntabwo bihari. Naho byitwa ngo birabaye ni muri International Church gusa, usanga rimwe na rimwe twagiye hariya, rimwe na rimwe twagiye tujya gushaka ubushyuhe. None mukomeze gushima Imana kandi mukomeze tubihe hamwe muri Yesu Kristo. Amen. Mana Data utanga bugingo, we waremye byose kandi ubeshaho, upfukamishije imitima yacu imbere yawe w'umunsi w'isabato wahesheje umugisha, tugushimira kugira neza kubw'amagambo meza ko guhumurizwa nawe ni ukuri tuvanye ahantu. Mana igira neza turagushimiye, waduhaye abavandimwe bacu bagiye batuka hirya no hino, ariko ku buryo bw'umwihariko Mana igira neza, reka tubishyire imbere uyu mufasha wa Karatiye ndetse n'umukobwa we imbere yawe, kugira ngo amaraso ya Yesu Kristo abazenguruke iteka ryose aho bari hose mu byo bakora byose. Kandi ikirutaho ni uko urukundo bagaragariza itorero ryawe Data wera yari ku gitabo cy'urwibutso, maze uzaba uteretse intebe yawe mu gicu. Twese abo mu rurembo ndetse n'umuryango wa Salatiyeli tuzabashe guhugura guhimbaza izina ryawe. Bibaye ngombwa yuko igihe kigeze tugatandukana, ariko mu izina rya Yesu Kristo nuko turabakunda kandi na baradukunda. Twemere rero kugira ngo urukundo rukure kandi ruzere imbuto, kurutaho tuzabashe kurugaragaza cyangwa se rwere imbuto ari uko tugeze mu ijuru. Kandi uzabitwemera ko twabyaba kuko tukubonana Data buja ujye ufungura amarembo, maze ukomeze kubafasha, ukomeze kubabera Imana, bakomeze kugirira munsi y'ikiganza cyawe tugize amaboko yawe none n'iteka ryose. Amen.